imyaka 30 tumaranye ubwo nahise nzamuzana nk'umudamu wanjye bose biranabatangaza cyane birabatangaza cyane baravuga turi ya mugabo buri bwa bonye umugore ahiye ntago azongera kuba ya azongera kumutunga ubwo nge nemeye muri bwa buzima twabayemo bwiza nyuma yaho nza kwemera ubumuga bwe iyo ni ngewe iyo ni ngewe iyo ni Roza wanje urana ko kera twari beza cyane byana batangaje n'abaturage babona ati bari abasirimu baza gusuhuza Roza nicyo cyamu cyane nadushimishije cyane abandi ntabwo bibaze kumuramutsa kumuramutsa umwe amusoreza kuri yakurya numwe kumukenyewe ati ntabwo twawusomaho cyangwa ageza nibyira kurya musoreza kuri ati ntacyo ariko nijya wicarira hariya niho yicara nta kindi Dosuye mwese mukomeje gukurikira Afrimax TV kandi nizere ko mumeze neza aho muri mu bice bitandukanye muri kumwe na Ngabo Jean Pasteur uyu munsi turi mu majyepfo y'u Rwanda turi akaba ari Ibusasamana mu karere ka Nyanza aho twasuye umuryango n'umuryango urimo umubyeyi bakunze kwita amazina atandukanye bakunze kumwita Kidaimon he nacyo cyatumye tuvuga se kugira ngo umuntu bamwite iryo zina byatewe n'iki ari mu buzima bumeze gute byamugendekeye gute he nacyo cyatumye tuza muri uyu muryango kugira ngo tubashe kubasura tumenye neza nuko bimeze nuko byabagendekeye turi kumwe rero n'abagize uyu muryango nabo tugiye kuganira batubwira uko byabagendekeye ndetse n'ubuzima babayemo kugeza ubu ngubu ubu nitwa Witonze Jean Claude umugore wanjye akitwa Roza Mukantwari ubwo rero abamusebya bavuga ngo ni Kidaimoni njyewe ni umugore wanjye rero ntago nteze kumwanga uretse ko yari mwiza cyane nanjye murabona dushakana twari beza ariko sinzahakana nihakanye umugore wanjye kugeza gupfa ata nkaba naremeye mu buzima bwiza no mu bumuga bwe ntago nteze kuba namwanga nkabanye byari mumaze igihe mwote mubana tumaranye nk'imyaka igeze muri 30 tubanye n'uwo mugore wanjye witwa Roza Mukantwari hanyuma kumwita kuri Kidaimon byaturutse ku kibyatangiye ryari byo ubwo rero kuva namushaka namushatse nyine mushaka ari mwiza nk'abandi ubuzima buza guhinduka nyuma ye maze kumushaka ubwo rero bamaze kumubonaho umubiri umaze kumwanga abaturage bamubona yuko ko ari Kidaimon kandi ari umubiri uhindutse umuntu ariko kuba ari umudamu wanjye yitwa Roza Mukantwari ntago neza kuva iteka ryose imana tuzatandukanywa n'urupfu nzamukunda iteka ryose birumvikana ariko se byatewe n'iki byaje kumugendekera gute byaje kumugendekera kutyo ubwo amaze umubiri umaze kumuhinduka yaje kujya mu nzu atekeye abana ajya mu nzu arashya ahira mu nzu ibintu byose birashya nta na kimwe cyasigaye matora n'imyenda y'abana byose n'ibitanda byose birashya ubwo rero kuva nyeje amagingo yabanje kurwarira muri Ibutare hariya muri kaminuza avuye muri kaminuza bambwira yuko uwo muntu atagomba kubanza atabonanye na dogiteri wo muri CHK i Kigali ubwo rero twamaze Ibutare amezi ane tuhabaye tuba mu bitaro bya kaminuza ubwo baza kumusanasana barasanasana umuntu yari yahiye umubiri wose ingingo zose amaboko umubiri wose no mu maso ubwo rero mugo dusezerera tumaze amezi ane i Butare bahise batubwira ati ntabwo uyu muntu mwamujyana gutya tutari twabanza kubona igisubizo cya dogiteri uturuka i Kigali ubwo rero bamuvanye muri
bamuvanye muri kaminuza Butare ahita ajya muri shirize ya Kigali muri CHK. Ubwo rero imyaka 30 tumaranye, ubwo nahise nzamuzana nk'umudamu wanjye, bose biranabatangaza cyane. Birabatangaza cyane, baravuga turi ya mugabo buri bwo abonye umugore ahiye, ntabwo azongera kuba ya azongera kumutunga. Ubwo njye nemeye muri bwa buzima twabayemo bwiza, nyuma yaho nza kwemera ubumuga bwe. Ubu nkabantuye mu mudugudu wa Kibaga, akagari Busasamana akagari nturuka mu kagari ka Gahondo, umudugudu Kibaga. Hanyuma muri myaka 30 mumaranye mufitanye abana bangahe? Abana dufitanye ni bane. Abana bariho. Hanyuma utubwiye ko yahiriye mu nzu. Yahiriye mu nzu. Umunsi bijya kuba wowe wari uri he, abana bari barihe, byatewe n'iki? Ubwo icyo gihe amaze gushya rero, bahise bamamagana n'igihe umuntu yagiye kumaka, yampaye akaraka ngo njye nagiye muri yampaye inshuro ngiye kumushakira, amaze kumubona ndi mu guhigahiga, mbona uwo muntu Roza Mukantwari, mbona muvanye mu bitaro atari yafata agatege, umuntu araza kumbwira ati ngwino njye kuguha inshuro uze umuti. Yaramaze iminsi arwaye. Ubwo rero bampamagaye ndi mu kabande, basanga uwo muntu koko yahiye, ibintu byose byahiye. Ubwo rero bawe bagerageza kumusohora, bamuvanamo bahita bamweza ibitaro bya Nyanza. I Nyanza babona bite byanze, niho twari dutuye, n'inzu yarahiye, nabura hari n'ibiti bihari twabagamo akazu keka, byose kahise gashya n'ibiti byose birashya. Ubwo rero birangije inzu isha na wagashya nta wari uhari wundi umuntu abaturanye se yavuga mu rugo. Bo bagerageje uwe bamaze gukuramo umugore. Ubwo rero umwana nawe sinzi ukuntu nawe yagiye kugira ngo ngwashye, bahita bamukuramo, buriya afite inkovu ku kirenge nawe yahiye akaguru. Hanyuma ntabwo mwaje kumenya wenda icyateye iyo nkongi yatwitse abantu gutyo, n'inzu byose n'ibirimo bigashya? Uwo mudamu wanjye rero icyabiteye ni umuntu ubana n'ubumuga, akaba mbese umuntu iyo yamugaye burya ubuzima buba bwanze. Ubwo rero njye byahise bibatangaza cyane ko uwo mudamu wanjye ko aho amaze kumugarira ko ntazongera kubana nawe. Ariko mu gushya kwe yari muzima, n'abaturage barabizi. Ariko umuntu wanjye none yaje guteka amaze gushya, yaratetse icyo gihe, ahubwo akagira n'akabazo k'abana n'ubumuga. Abana n'ubumuga ajya kwa muganga bakamuha n'utunini two mu mutwe. Ntugire ngo ni utunini muganga agenda gufata. Ni umuntu mbese umubiri we wanze uba wanze, ariko no kwa muganga barabizi uwo muntu agira n'utuntu mu mutwe. Nuko byagenze. Uvuze ko abantu bumvaga ko ushobora kumuta kubera yamaze kumera kuriya, wowe umaze kubona ameze kuriya wabyakiriye ute? Maze kubona umudamu wanjye amaze kumugara, byaranabatangaje cyane. Benshi baranamubona turiya mugabo buriya nta nubwo azongera mu myaka 5 kuzongera kubana nawe. Ahubwo njyewe byabaye kugira ngo mbemeze ima kubera Imana, nemera yuko muri bwa bumuga bwa wa mudamu wanjye nzamukunda iteka ryose, tukazatandukanywa n'iki? N'urupfu. Izo mbaraga bazikuye wabishobojwe n'iki? Wowe n'ugusenga. N'ugusenga. Hanyuma hashize kingana gute bibaye? Bibaye imyaka, hashize nk'imyaka 20. Imyaka 20 irashize. Yamaze kuriya rwose.
n'ubumuga ubuzima mubayemo bumeze gute umunsi ku wundi muri iyo myaka yose ubwo rero muri iyo minsi uwo mudamu wanjye kubera kubana n'ubumuga bwe njyewe bigiye kubera no imana niyo twiragije imana nti imana yanjye imana niyo ya mbere ubwo nahise mfata madamu wanjye ntijya wicara hasi wicariya n'ubundi abaye nta kintu buriya ntabwo wamufata injerekani ngo umutume hepfo ari ngo ayikorere akajerekani ngo agashyire ku mutwe ntiwamubwira ati ngwino ujye kuba wagenda ujye kunkurira umwumbati ngo awukure ni wa muntu uba wicariye hariya mu rugo akicarira hariya agategereza igihe yenda umwana we yaba yabonye amafaranga y'ikiro cy'ifu 300 afite akaza akagura ikiro cy'ifu yaba yabonye umpamagaye yenda mu nshuro cyangwa ikanabura ubwiyibuze inshuro muri bwa buzima ya nshuro yibuze turaryama ubwo buzima mukabubamo gutyo nta kibazo mukabyihangana ubwo buzima rero ikintu nabanje kwihangana ubuzima ikintu nabanje kwihangana cyambere Imana yabanje kumfasha nihangane ubumuga bwe bw'umudamu benshi byarana batangaje cyane ubundi kera babonaga ko twabanye mu mafaranga amafaranga aza kudushiraho birangije ubumuga buza kugera gute buziramo buziyemo rero indagize Imana niko gukunda roza kuriya nemera mu bumuga bwe ubuzima bwo urumva wa mudamu urumva kera nangi ubwo icyo giye bya bintu namushatsemo byose ibintu birashya ibintu byose birashira nemera kugira ngo Imana iturageze gusa hanyuma umbaturanye cyangwa se aho mutambuka bumva bavuka gute cyane cyane ku bumuga bw'umugore wawe ubona abantu babifata gute cyangwa bamufata gute kuba wenda bamufata uko nyine umudamu wanjye wenda rwose umubiri yo wanzu w'umubiri wihakanye umuntu rwose umuntu barama naho nyuze baramubenguka ariko uretse ba baturage twegeranye bo bamunze baravuga ati umuntu ni nk'inkundi ati ntago uriya muntu yahoze nawe ari muzima nk'abandi none rero nimukamubone kuriya ngo mumwinube n'umuntu nk'abandi ariko mujye mumureka bufite icyo amuhamba muhe udafite icyo amugenera mumwihorere hanyuma baba bantu bavuga ati ugiye kumuta ugiye kumushugunya kubera ubuzima bumuhindutse babonye mugumanye babyakiriye gute bafashe yewe byaranabatangaje ubuzima bwaraturiye bumaze kugera gute none naho bigeze none wa mudamu bivamo kuba kubura agapfo k'igikoma n'utumutunga two kurya ahitamo kujya Nyanza gutega kurya kubwo yaramaze kubona ubuzima urabona ibintu nyine ibintu yareba mu rugo namusiga no mu rugo abona ubuzima buranze mbese ubuzima bwa buraturiye ahitamo kujya kujya Nyanza kugera yabona yenda n'icyo kiro cy'ifu ariko kubera Imana kubera kwirageza Imana nagomeje gusenga cyane mbona Nyagasani sinzi Imana ukuntu ikora barambwira ati uriya muntu turabana n'ubumuga abana n'ubumuga mujye mwihangana ujye ugenda umwicaze mu rugo hariya kuzageza igihe Imana Yesu izagira gute nta bundi burwayi yakuyemo nyuma yuko ahiye kuriya nta bundi bumuga bundi we na n'utubazo two mu mutwe yagiye kurya agiye kwenyegeza agwa muziko arashye hanyuma papa hari abantu benshi batakurikiye muri aka kanya bari no kumva ubuhamya bw'ubuzima bwawe ni iki wababwira ni iki cyifuzo ufite wabagezaho muri aka kanya icyifuzo nabona icyifuzo cyanjye kuba gusa Imana kubera nanjye bikaba byananejeje cyane nuko ntabona ukuntu babonaga bwa bumuga bwa wa mugore wanjye byana batangaje n'abaturage babona ati bari abasirimu baza gusuhuza roza nicyo cyane nadushimishije cyane abandi ntabwo bajya baza kumuramutsa ni kumuramutsa umwe amusuhuriza kuri yakurya n'umwe ku mukenye we ati ntabwo twawusomaho cyangwa hageze n'ibyo kurya musuhuriza kuri ati ntacyo ariko nijya wicarira hariya niho yicara nta kindi abantu none se rimbe kwa bazaga bagira ngo bagire ikintu bamuha nk'akazi cyangwa bakaba bagira gute umuntu yamugaye burya biba birangiye biba birangiye icyifuzo cyanjye ni uko nabona inzu mbamo nta bushobozi mfite bwaho ndaza abana nanjye nta na wa mudamu wanjye wahiye noneho ikindi noneho nkabona Imana
yambonera twabana babarya bakabona n'udufaranga twabajyana mu mashuri. Shuti za Freemax TV nkuko mwabikurikiye, twaganiraga n'uyu mubyeyi atuganiriza ubuzima babayemo nyuma yuko umufasha we yagize ikibazo akatwikwa n'inkongi y'umuriro yamutwitse mu buryo bukomeye ibice binini by'umubiri. Kuri ubu ngubu akaba mu buzima bubi, aho banasaba uwagira icyo barusha kubatera inkunga kugira ngo barebe ko ubuzima bwabasha gukomeza. Uwagira icyo abona yahamagara nko kuri 073 30 30 31 32, akaba ari nimero y'umuhungu wabo umukuru ibaruye ku mazina ya Iyamuremye Jacques. Katubashimire mwese mwana natwe kandi mwakurikira ibiganiro tubagezaho, mbibutsa gukora subscribe aho muri hose. Gimwe ari kumwe ni Ngabo Jean Pasteur.